icyubahiro n'amafaranga. Ntacyo byamarira. Nafite amahoro y'umutima, nafite amahoro y'umutima, nafite amahoro y'umutima. Nitwa icyarimwe gishya. Nkora akazi ko kurinda abantu n'ibintu. Ntago banzi, ariko igihe nikigera bazamenya. Yose mbayeho cyangwa mu mikurire yanjye nakuze nzi ko ndi umwana w'ikinege iwacu nta muvandimwe n'umwe ngira sha nta n'ubwo nigeze numva babivuga ubwo nibwo numvishe inkuru y'uko mufite abavandimwe banjye babiri basaza banjye mu gihe cyose gishize reba uko mwana ukunga ko mfite imyaka 22 ngiye kuza imyaka 23 muri iyo myaka yose ntabwo nigeze menya ko mfite umuvandimwe n'umwe ntabwo nigeze mfite undi muntu tuvukana nakuze nyine uri wenyine nakuze ndi njyenyine nisanze ndi njyenyine mu rugo nta n'ubwo izo nzozi nigeze nzirota nase ni papa yabikubwiye ko afite abandi bana yabyaye hanze yego papa wanjye yabivuze ko afite abana babiri ibintu nk'ibyo bimenye unakuze nagenda warakuriyemo abandi bana bafite abavandimwe bakina nabo nyine urumva birababaza kenshi biranemerera umutima kubyakira urumva ahubwo icyo uba ugomba gukora iyo umenya ko ufite umuryango akenshi abantu twese twishima iyo turi kumwe n'imiryango yacu utera intambwe ukajya gushaka umuryango wawe kuko buriya ibyo dukora byose akenshi tubikora kubw'imiryango yacu nta n'ikindi dukorera biranemumva akenshi babwira umuntu ati ntugane mu biyobyabwenge ni uko uba usebye umuryango wawe muri iyi miryango yacu nicyo kintu cy'agaciro cya mbere sobe niba wamenye ko ufite abasaza bawe wowe watera intambwe ukajya kubashaka ni ibintu nyine bisanzwe biba ariko nyine ntabwo wakwanga papa wawe kandi no kuba adakunda inshuti zawe ari over protective nyine ababona yuko adashaka ahubwo ufite urumwe basanga n'abavandimwe bawe nawe atari azi ko banabana ariho nawe akaba yakiriye nk'ayo makuru akavuga ati kanyabwira umukobwa wanjye amenye ko afite abandi basaza so kuvuga ngo abangamira inshuti zawe aba agufite urumwe musabe iki sheri wagaruse sheri akumura wakigoryi unagubona ko ari njyewe nkuru sheri gashirira nawe ako ugeze yari hano kandi nzi ko nari ndi kumwe sheri hano ubu uramwirukanye mbese mpano ubu ngubu urimo uratekereza ko ibintu umaze gukora n'ubu ngubu urimo urigira nk'ikigoryi neza neza mbese ntibikinkuze hari icyo nkoze kitari ngombwa se hari icyo nkoze kitari umaze kungendesha imisozi ndimo kwirukanka nshaka fidiya nyuma y'uko ageze hano none ibi urashaka ko muryamana ni cyo washaka gitumye arakara agasohoka hano none se hari ikintu cyari kirenze kumubwira kuryama hano se kuryama hari ikintu mba nakoze se nonese kuryama umuntu akaryama hari ikintu wari ikintu gikurikiye se njye namubwiye ame hano hafi ibaze niwe urimo kumbyuza aranezi ko ntiwarimo n'ukumbyuza ako mavido nyanga kugira aha ngaha gutyo se mbese ndakubona nkaba ngiye kumukuzanira ahantu akorera usanze utazi ni iminota ingahe se kugira ngo umuntu agende abamuzanye iki gihe afunge na botike ya azan hanyuma yagera hano ngo urashaka ko akuryama iruhande ngo ukamupfumbata n'umugore wawe se washatse ku buryo ujya kumukoresha ibyo bintu si mukunda se kumukunda se bivuze ko ari agahato nawe gukunda mbese niba umuntu uramukunda nawe aba agomba kugukunda njyewe musabye ka serivisi gatoya ni ukundi yama ku ruhande kubera ko n'ubundi byose nakoze mbikoze kuba we mbese ngo maze wowe wasinze wakemera kuryama iruhande rwawe hari ikintu kirenze ndi bukore se so kuryama tukiryamira nkamuvumbata hanyuma si uwo muntu uko ufite ibaze yuko avuye hano kubera umwanda ugira cyenda nuka ariko mavide unashiri ku bute niba ushobora kwihumuriza mu kwaha kwawe umwanda wawe njye nkubwira ngo watirize koga bigira naho umuntu aza hano kubera
urimo guhumura nabi ugize kugira fuka inzoga ugize kunuka umubiri ntago heruka koga kandi uri umuntu mukuru ubuse umuntu ajye byuka mu gitondo akubwira ngo amasaha yakoga yageze ugende no borose amasima vide urafatanye urafatanyije kubera ko ndasinze utangiye no kumbwira ngo nagondoga amavide nago njya ndoga n'ukuri ku Imana ubuse koga ryaye tuvugisha ukuri kandi reke kuzana mu byuburyo uhirika kujya dushe rya turabana cyagi tujya mu rusengero Sonero kakoga ne eje nicyagiye mvurego na logi ya nyamazavu amanuka bigusaba kwezi kugira ngo hoge cyangwa bi basangara zikona abavandimwe bawe bapfuye nari yabagufite urumwe akavuga ati kandinda umwana wanje ikintu cyari cyo cyose ushaka kujya mu basore bakabamutera inda bakamunywesha ibyo bya bwenge suka nta mubyeyi muri isi wanga umwana usebye inzoka n'ingurube nahindi n'inyamaswa n'amubyeyi wanga umwana iso rero kuba suko ange inshuti zawe pe ko buri mubyeyi zarebe akenshi aho gati umwana wanjye uzashaka inshuti nzima ko inshuti nzima niyigira ikugeza naho nawe icyo ugomba gukora wirakareye pawe pe dubibaho cyane kuba ataraguye ko arana umvuga nasangara ziko banapfuye ko nkanjye ibyo bintu mfite mukuru wanjye umwe natwe tubaho turi babiri twenyine na data na mama nyine urumva life yacu yandagura ni yabo cyane ko suko n'utwa mama no ibi ofisho ko yapfuye natwe papa yene tuze ngo yagiye ariko we don't care ko n'undi kuva mukuru wanjye yandeze twabayeho nabi ko kuva mfite imyaka ibiri nakuze rwe mbona turi bato kandi urabizi iby'imiryango y'iki gihe ujya ahantu ngo ni kwa nyoko wanyu cyangwa so wanyu kahaba icyumweru akakwirukana cyangwa nk'ubu nka mukuru wanjye we yancikishije amashuri kujya mu Justin Hill ngiye ndangeze kwiga umva natwaciye mu bibazo byinshi kurya ni ikibazo imibereho ni ikibazo urajya muri famiye banakubona unaje no gusura bakabaje gusaba nta kindi kimugenza bakagucira imanza ariko ngirama nakugira wowe utera intambwe nimbere papa yakubwiye ubwira makuru yakuye he ngo nakubwiye iki na kiruta ibindi muri isi cyambere cyose dukora muri iyi dukorera imiryango ni mpamvu umugore arongora cyangwa umugabo agashaka aba ari ukujya ngo yongere umuryango so nawe wegere papa wumva uti ese umva bikuye he wababonye abo basaza banjye yumva ko hari ikintu ari part y'ubuzima bwawe utigeze wenjoying hari ubuzima bwiza utagize bwo kuba nawe basaza bawe so inama nakugira we ugende ugiye dadi wawe ntunamurakarire nta mubyeyi wanga umwana kuba tumuta abana izo nshuti zawe ni uko agukunze ari over protective another thing mwegere nyine nawe burakarushye ku ruhande si cyo gisubizo si byo ibyo mwubwira ndacya kuri kubyumva kandi nawe nabona umuntu wuko tujye Sabrina think about it hoteli intambwe ya mbere kujya gushaka abo basaza bawe komovide urumva n'igisebo kirimo kuba umukobwa yaza fide yaraje urumva asohoka mbwira ngo urimo urahumura nabi urimo urananuka nk'aho utoba none se mukobwa arimo ibihembo batanga se nako ni isuku ugomba kugira isuku none se bakubwira ko ugiye koga ngo baguhe igihembo cy'uko uhumura neza cyangwa woga kurusha abandi ni ukumenya ko umubiri wawe ukeneye koga uruhu rwawe rwarazibye kubera umwanda ntabwo ureka kwishyicisha cyangwa ntabwo ureka kwitera utuzi urazamura ukwaye isazi zigapfa zigasinda none ngo koga ngo batange ibihembo nsaba nembyo kandoga si byo biri bugushimishe ndabyuka mu kanya ndoga hanyuma rero ikibazo cy'inzoga si byo tugisubireho sebe ndabona zirimo no kugabanyuka amafaranga yanjye se ninde ubundi urusha andi mafaranga ku buryo ukomeza gucyurira umuntu ngo usaba amafaranga yanjye twebwe se nayo tugira twebwe se ko turimo gushaka kwishyura inzu wanyoye izi mitsingi n'izindi nzoga bavanzemo ubu ngubu zirangana iki ku buryo wajya kuvuga ngo ni amafaranga yawe iyo yazana se tukayakomaza ku kwezi kugiye kurangira tukishyura mavide niba ni amafaranga y'ukwezi ndayafite ndayako ariko ndeke ndiyame nduke si byo bizi nasa sebe amafaranga wayakuyeho ubundi aha sebe usigaye wiba ni iki urimo gukura amafaranga ntago niba mave Mavide nago niba kandi n'ikindi ukimenye niba ukeneye amafaranga yo kwezi do niba mbeshye mane ndayakuha ariko ndeke ndiyame
ndo ndo ndabyuka ndoga mavi ndagusezeranye ndabyuka mfata amazi njya mu dushi sibyo niba nicyo kitumye niba kicyo kitumye fida agenda ndo ndabyuka ngara ni hanyuma ikibazo cy'inzoga turabivuga nambyo wanyemereye kugiye kuzireka cyangwa ukazigabanye ntuzongere gusinda bigize kuri uru rwego mana ukagira ujya kuruka mu buriri habuze gatongo turukire ibyo bintu ushobora kuba utabyibuka ariko ni ubwa mbere kuba ari ubwa mbere ushobora no kuba ubwa kabiri ukabigira akamenyero ukabikigore nari mfite ibibazo byanjye ibibazo se twebwe ntabwo tugira ibibazo umuntu abaye hano ko nta kibazo agira se ubamfashije se ugiye kuryama ndakwemereye sibyo ryamuruhuka ariko ubyuka umu igisubizo kizima ko inzoga ugiye kuzireka nuna zimwe ujyunwa mu rugero basi ureke kwica nabi sawa ndagusezeranye ndekandi yame noneho sibyo n'amafaranga y'inzu ndayakuwa mbyose kandi ibyo bintu bigabanya unyoye amazi baguhaye amazi yo kunywa amazi nshaka amazi yange nayabonye fidi yagiye niyo mazi ubu ndekandi yame nduke sibyo kandi ibyo bintu unyijeje uzabikora ndabikukorera sibyo ngariya urakoze cyane cyane ibyo nakubwiye byumvise kandi uzi ko ntakintu nafashe icyo kunywa nange meze neza nta kintu wafata se niba nzi mu busanzwe n'icyo kintu nyine yeah okay Rira na wandu kwa mubara kesho mwana chikuwa na gaita kuwa na mitupa igende. Kwa na mwiseka, jiru mwana gaita kuwa afatu na titu zara mwishi. Awanyi unavuwe kuunzoga. Ndashita wano, ula kusenga ni bjiza. Ndashi imani unavuwe kuunzoga mbele. Ndaga mwaka nyanga liku nivele kura musteri. Nya nalazi letze. Uwa letze nzoga? Nya musteri mba nakani. Muna manu zibijo kujini mwuku mwaka ji. Rumba. Nibyo nyine gusa cyane kose nago akareka amusteri oya muna cyane mu kugira umwana ngave kugikoma mubeje rero umwe mwana ngave kugikoma kandi kujya hari ibintu babijyana ari bibijyana ahita bajya nko mu bibi bya kera abu ari ubuzima umuntu aba yaraciye bari kubona baranashimishije Amusteri nicyo gikoma cyawe. Hano uzareka amusteri nyuma ya saa 3 biri dukonje nyine umaze nko kurya nyuma ya saa 6. Kazi gahita kagenda kuzuka bakamano kakonje. Aka bayi dawe nishimiye gura nawe. Warakoze cyane nanjye nishimiye gura nawe kuko ari ibintu byinshi mfashije ari ikintu kinini mfashijeho. Ambo ave kuri mungonga kuri mungongara amakuru ya ngubu ndakugonze n'ose bimeze bitote turuka ikano bibinjira bakomanza muze nuko nsanze afunguye mise ninjira aha uranze we nago munsi ahubwo hari aga service nashakaga kugusa aha ndabeze bakundangiye waruje kundeba uye buryo uye nagarwe narinje kureba ahubwo narinje kukubaza umuhungu witwa Shalom sinzi nimba wabo munsi umuhungu witwa Shalom se Shalom akora iki ya Shalom ngo uko numva ari ubwambe kanumva ari amambere mwumvise uwo ngo Shalom akora iki umunyeshuri nzura mushakira iki nyiri kugira ngo numve nyine urabona ni musaza wanjye ako ntago nayo inza ahantu yimukiye bambwiye ko abamazu yawe ahangaha rero urabizi ko ari ayanjye ni kurabizi ko ari ayanjye niko mbyumva hano nakaryango wakunda mora oya nago nje gukodesha nje kureba uwo bita Shalom akoshe Shalom koko muravukana uzi ko mujya gusa kanange ndumujene umujene ndabyumva ariko ntago ibyo ari byo byanzanye Shalomye rumba ni wanje ujye bako pe nujye wamufite irungu wajye tukaganira kandi ibyo wirekora si byo kandi ndagushimiye cyane pe kuza nta birenze nta mpamvu yo kwishimiye cyane rwose thank you wamfashije nubwo amazi yawe yakunaniye ntago yananiye ndaza kuyoma nta kibazo mu rugo neza
hagari kure ni hano hafi usanga aho turabaturanye ahubwo nuko nange nabimunda kugenda cyane mva mu rugo ngiye gusenga cyangwa ngiye mu tundi tuntu twari cyacyo koza byawe na stress umukobwa mwiza nkabe no mu kabari none nasenga uziko ari niko usanga umurayi mu mwana yemaragenda yivugije kwa gucanganyikiruka cyane nako byoroshye usa umuntu w'umugabo mu gitondo ari mu modoka gwinyanya za desa ngo ngute mu mura gwinyanya za desa ari mu modoka wenyine nima yivugisha ngo busenge wa mwanga iziryitano cyangwa za murayi muri bakinywera kandi nta muntu ari kubwira just igikoma bakinywera Bravo byanze. Nyene abaye no ega buriya gucanganyikirwa kuva ni kwinshi. Naye nensigaje kuvuga ngo bakinywera. Sire kuno natangiye kunonganya ngo mvaho. Sitwatukanye imana. Bravo byanze. Ako nanjye bena tukaye biba byiza iyo ubohotse umutima kabwiza umukuri. Gusa nyine ndagushimiye cyane. Mani bwo mushi. There's no need ya. Oya byonye nanjye kubana bishimye nanjye babinejeje. Kubera kamera yanjye nganje Sankara nezezwa no gufasha abantu. Yeah. Nise muzeye sinyatire bijyanye n'iki mu bintu ndi kukubaza ko nta sinyatire numvirimo. Ako ja uru mwana mwiza mo. Se yubahe muzeye. Eh nangiye kwisuzuguza. Uri kwisuzuguza rwose. Okay, ubu urashaka Sharon. Yego. Nta kintu uri bumpimire. Se muzeye. Ariko nake tugende umena kanimero, tugende umena kanimero kawe. Tugende wabungiriye neza. Nimero ndaba nzi guharika tugende mbanze muri. Kirema nimero ka telefone ndakwereka ibintu tuza gupanga. Gashyiremo. Wewe banze umunyereke si turi kumwe nimero ndayiguha se muzeye. Okay. Nizere kuri bugende uyimaye. Ndayiguha. Okay, ngwena njya kukwereka Sharumisha. Oya nta kibazo tugende ndiye. Nuko ukoraho nako byemewe. Ni surango se muzeye bike. Ngangwe no nguyobye. Ngwe no nguyobye. It's okay, Mazin. I didn't say. Mazin, I didn't ask a question, I suppose. I'll go say, Conan Morgan and half his widow. Why does Uncle dropping an anachose? When I'm your man, I'm using a twenty minutes to get to know how to go and then I'm to my wife. Sibjaro quick go among the Oyano Sokano. I am a sarcasm, Catanji, Candocus very No one would even know any name. Uraza kongera wicara wenyine wongera ibitekerezo sibyo? I prefer you kuba makona cyangwa kugeza yo ngingaruka. Sibyo? Yeah. It's okay. Undi se kare kose wigira kamaki. Semuse. Yemwe abantu. Yemwe abantu. Erega ngumbu bari mama deni menge. Ubwo wabona banyumvise. Bakaita bitsimba munsi gitanda. Akaba ryo mpamvu se batari. Eh kandi nabo nje kubishuza. Mukome. Harya wambuye kuri gushaka ndi. Sharom. Sharom. We Sharom. Edo Sharom sha Sharom. Komera cyane kazu. Wabo mishuje. Ntabwo ari uyu nguyu. Kari Sharom. Ase we igihe tumaze hano n'umugore amenya kuyutandukanya. Ntabwo uzimusebeye ntabwo uzisharom ntabwo uzimavide. Erego yarandenganya. Mba mperuka bangaba turi gukora amasezerano. Je umutagi urumva afite umwanya wo kumenya amazina yanyu ko kumenya ngiye se turi bukwishyura naza gushaka ngo nagaruye ngira sharo mazana tumubwire ngira sharo mwe ko mushaka kandi mushaka byihute uzamenya kubwira umuntu neza atari gatunambwe n'umwawe urimo guhata umuntu aba bana rero haruko batagira discipline subona ko nshaje hino nta munsi n'umwe ajya nyuba wanyubakisha ntabwo ndakubaka nabe habe nari mu muzima bwanjye ariko nukabwira umuntu nabe wagira ngo akuri imideni cyangwa ari kose yakoze ubushyira marata kwa kundi bise muze turi kumwe kwa nta kibazo hanyuma rero wowe ntagari we dukeneye Sharome
ariko muri mu rugo rwangira ngo makumenye impamvu umushaka harya niwe twagiranye amasezerano ra niwe mukuru muri uru rugo bakabimenyesha ah okay reka twumvikane rero uko wowe ngira ikibazo Sharome ngenda muzana kandi don't worry ngikomeze vuga utangura eh okay désolé désolé dukeneye Sharome numushaka se muragizwa nisha ngo ne mushikiwe ara ngo ne mushikiwe so ngo ne mushikiwe kubisubiramo cyane nka hatari byo ngaho murebe nawe binegosiye urambwira Urumva ariko nyine uyu mwana umva kafite amahane birasaba ko tumugenza akakeye musiba kwita Belize mushiki wa Sharome rero kugira ngo abone Sharome nuko we ugenda ukamutuzanira tuzane Sharome nta kindi dushaka urumva Sharome urumva ariko ari umukobwa uje hano ngo ni sister nimba atari bawandi uja utera inda akaba arimo kwifashisha iyo zina bana umure Bonne sister, mon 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 Ikivanga muri ifu yanye rakuyamye. Ahubwo se kubeke. Kunda kunyishanutse uri nawe mu mpamvu zatumye mva mu rugo. Urumwe muri zo mpamvu. Ninge se wakugize ikirara. Ninge wakugize ikirara kumva ko ugomba kuva mu rugo ukajya kuraraguzwa. Ubusa aha hantu ba niho hakunyuze. Niho hanyuze niho amaye amahoro. Umuntu wawe se mana urihe nawo. Mana yanjye none wowe ayo magambo uri kwivugisha we nani byose.
Nibyo mba ndi kumubwira ubu wamuteye inda tayari niko muko. Inde so atenda nawe izumuraho wa musaza. Ni gahunda ni iki? Na gahunda afitanye nawe. Asundi urushaka icyo ngisaza. Uyu dufitanye gahunda. Uzanura mukuye wowe. Gahunda y'ingura muzi ushaka kujyana nawe gahunda y'ingura muzi. Musefu gutanyegera. Umva mubwire. Yarabisoje. Umva mubwire ngisaza n'ubwo nabikemura. Mumbwire ndi mukuru wanyu ndo musaza. Niki kibazo? Ako wagisaza wajye uniba. Eh. Akubona buri gihe umuntu akorohera ukagenwa niko bizahora. Muze umuntu yakubahuka. Avutazanye wave shata. Umuntu yakubahuka. Umva rata. Muze. Umva. Muze kono gahunda. Umva mubwire. Uje ukora kubanda ariko inkuru ukora ntago muzi. Uno mufasha. Uje ukora aho ntago muzi. Uno mufasha wa. Niyo ngiye kubona umukozi n'imitwe inoki. Iki telefone se nibi cyangwa umunazaye. Cyangwa umunazaye. Avutazanye. Nasubira mubiki. Utazakira. Utazarenge. Uri mubiki? Umva nyine ngende kwivugana nawe uko twazanye. Uri kubyumva? Kuba ndi kumuvuga ngo tuvuge. Uramuzi se? Mbere ya mbere uramuzi. Uko mushinga muzi bamwita Belize se usije kubuza iryo zina uzi ni wabo uzakomoka marata beri uno tuvugane uwo muhungu ni kirararambangamira uragiye umuntu azaguterure byibuze agukubite hasi ushaje ahita mwirukana mu mazu yange da kandi njira umuntu uje wora ndabwirije ndabwirije gisaza sibyo umuntu aba yakubashe kakuba none sharomu warise urashaka sharomu wowe kanye ni umuntu atunjira dekana no musazira utazira ureno musazira bana takugoyi uzi nibaza dufite wari kwishura mu mirwa no kugara ntara musazira ariko bacaga turaza kugoza akosharo ufite iki kibazo akubite byawe usiga ufite ikibazo mu mutwe ibibazo ubusanye hanga ukaza kugenza nibaze se ningize nyira musaza urashaka iki kwazogezwa niki niki kuzanya ngaho akunyisazaho gutyo nago usi kibazo kiri mu rugo uragezwa niki papa ararwaye ari mu bitaro arenda gupfa ibyo ngibyo bishyire mu mutwe wawe Papa ararwari mu bitaro na muntu hari wo kumureba sibyo wowe nge mba ndi ku ishuri kandi urabizi na mama nawo hari ikibazo cyaravutse raho urigaramye nje kukureba uri kumva ko ndi umusazi kwanje kukureba Nese ni ya diabetes yazamutse umva none yazamutse amazi iminsi 3 atarabyuka n'umuntu ujya kumureba atumva atanavuga none nje kukureba wowe warangiza ukanuka Nese muze yafashe kuryarse ndakubwiye ngo ashize iminsi ataryamye ni njye wo muri hosinyi njya no ku ishuri na wa mukozi wa yaragiye ubwo suguri kumva koko aho naza kukureba ari hehe kazo mu byo bizere nyozo mu byo bizere ushaka iki bikoraho rero nese bankire barahari onkire yaraje Na wa mu anti yaraje na mu onkire wundi yavuye ibuganda yaraje bose bahari baba bibaza ngo Sharoma ngo ari hehe bambwiye ngo mve muri rwa rugo singaruke nakuzanye none rebe wiyigiye mu bintu by'amatabi winywera amayoga wirengagiza yuko udufite papu rwaye ngo none nawe reka nze ndebe uko biri bugende muzi numvaga zakira numvaga bidakomeye none byazamutse eh sawa ahubwo tugende okay kamwereke subyo wigena mu rugo n'undi nago nahita nza mu rugo meze gutya mbaze nitunganye naye mahaye maze igiye mfata banze anshiremo ijo nzasa umva nago bishoboka turagenda nayo mahaye yawe akurimo nago nsubira mu rugo nakujyanye nje se ndaguteranya nawe ngeze amagambo bambwiye ngo ngende ngaruke nkuzanye ngo ni gute wavuye mu rugo nkabwa ati papa twara kubwiye warabyanze none rimba rere bari papa ageza haremba agera mu bitaro
ntanahari ubwo uba wumva utekereza iki ngabe ibyo bintu wishoyemo nari bireka turebe kuri bubagera imbere umeze nso shako tujyana none anga ubu tuvugana ahubwo uri muranyindira tugende Nagonjenda, Sharon Babarida, Babarida, Urabizi, Nagonsura, Muriba, and Natuta Jan. A good show, your uncle upgrading, and boy, you miss a good. Or shall come in your own country. Oh, Jesus, I send you Javi, which is an abdi Jacobinsis. Nija, what we go show him? Whoever dishes them or Gombuna Jikurim, to Jen, the Ukumes and Agobin, never to Jen. Could be the Chibironga. Chibi send Jenda Jikura. Telefone iri mu rugo tugende nimba Nsuje amafaranga ufite None se ngiye wari wanumye amafaranga nimba ushaka amafaranga tugende moto ndayishyura itugeza mu rugo andi mafaranga nayiki Nangiye nariba yange ndaza namaguru ngira ibyo zange mereze mu rugo Irebe ikintu wabaye inzara yarakwishe wabaye ukundi kuntu ryo kuntu meze ngubahanga ubusangaho hari iki uhafata miki Ikona rero nandi mahita mari Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme.